habayeho umwami umwami akagira umutako warukoze mu kirahure umutako akabera ukundaga cyane ndetse yarawumanitse mu cyumba yararagamo igihe kimwe ubwo umwe mu bakozi b'ibwami yakoraga amasuku mu cyumba cy'umwami by'impanuka yanyeganyije wa mutako ari kuhanagura aho ngaho muri icyo cyumba wikubita hasi urameneka n'ubwoba bwinshi yatoraguye ibyo bimene by'ibirahure huti huti ajya kubijugunya mu ibanga rikomeye ubwo umwami yazaga mu cyumba wa mutako we yarabuze ahamagaza uhakoze amasuku amubaza aho mutakuri wakoze amasuku n'ubwoba bwinshi ati nyagasane umutako wari wanduye cyane nawujyanye mu rugo iwanjye ngo njye kuwutunganyirizayo neza umwami yahise amusaba kuvuba na bwangu uwo mutako ugomba guhita ugarurwa mu cyumba cye ndetse ntazongere kukurayo na rimwe umukozi yahise abona ko nta bundi buryo yakoresha kinyoma cyari cyanze gufata ahitamo kuvugisha ukuri agasaba imbabazi kubera ko yari abizi neza ko nta mutako nkawo yabasha kubona ngo byibuze awushaka usimbuze yabwiye umwami uko byagenze ko umutako wamenetse by'impanuka mu gihe yawuhanaguraga umwami ntiyongeye kubabazwa n'umutako ahubwo noneho yababajwe bikomeye n'ukuntu umukozi ukora amasuku atinyuka kumubeshya ko umutako yawujyanye iwe kuwukorera y'amasuku icyo cyo umwami ntiyari kukihanganira umukozi yaratakambye asaba imbabazi arimisha amavi ku butaka ariko bibi by'ubusa umwami yahise ategeka ko agomba guhanishwa igihano cy'urupfu mu gihe kitarenze iminsi irindwi umunsi wakurikiyeho mu nama y'abaminisitiri umwami yazamuye iyo ngingo ndetse abatekereza ko umukozi ukora amasuku yamubeshye bikamuviramo igihano cy'urupfu yashakaga nko kubakanga kugira ngo atazagira n'uwibeshya agahirahira beshya arangije abaza abaminisitiri be bose ati ese haba hari uwigeze abeshya muri mwebwe bose basubiriza icyarimwe bati hoya rwose nyagasani gusa umwe muri bo wari umusaza w'umunyabwenge niwe wenyine utaragize igisubizo atanga muri ako kanya umwami byaramutunguye yarangije amubaza impamvu ahisemo kwicecekera minisitiri asubiza umwami ati nyagasani hari igihe biba ngombwa ko umuntu abeshya rimwe na rimwe abantu barabeshya nta muntu utabeshya muri ubu buzima kandi burya ikinyoma kitagize uwo cyangiza ahubwo wenda gifite icyo gikijije ntabwo kiba ari icyaha umwami wari wazamuye ingingo yo kwiga ku bantu babeshya ibwami yararakaye yarakariye wa muminisitiri ahita ategeka ko asohorwa mu nama ndetse akazitaba urukiko rw'ibwami ku munsi ukurikiyeho minisitiri agisohoka mu nama yagiye yibaza ku gihano cyahawe wa mukozi wamennye umutaka w'umwami cyari igihano cy'urupfu nawe yatekereje ko aricyo gihano ashobora kuzahabwa kuko yemereye imbere y'umwami n'abandi baminisitiri ko kubeshya nta kibazo kibirimo kandi ko abantu bose bashobora kubeshya umuminisitiri yakoresheje ubwenge yigira inama y'uburyo yarokora amagara ye yibutse ko umwami nta kintu akunda cyane nka zahabu yagiye ku mucuruzi wa zahabu agurayo uduheke 20 twa zahabu ku munsi wakurikiyeho agaruka ibwami mbere yo kwitaba urukiko yabanje kureba umwami ubwe ku giti cye amutera igipindi kigambiriwe amubwira ko amufitiye amakuru meza kandi ingirakamaro umwami arabanza amutega amatwi minisitiri aramubwira ati nyagasani navumbuye impeke za zahabu zishobora guterwa mu murima zikera zahabu nyinshi cyane zirimo ubufindo buhambaye uwazimpaye yambwiye ko ziramutse zitewe mu butaka bufite ifumbire ihagije kandi zigaterwa n'umuntu utarigera abeshya na rimwe mu buzima bwe ati zakweza zahabu zitagira akagera umwami wakundaga zahabu yahise yumva ari ingingo ikomeye bagomba kwitaho bwangu ahamagaza abaminisitiri bose bajya mu murima wari hafi aho ngaho ibwami weraga cyane umwami asaba wa muminisitiri wazanye za mpeke ngo ababwire uko gahunda imeze yabwiye bagenzi be uko bimeze ko izo mpeke zigomba kubibwa n'umuntu utarigera abeshya na rimwe kuba bose bari babwiye umwami ko batarigera babeshya byari byoroshye ko ari kuzibiba wese nta kibazo cyari kuba kibirimo umwami yatunguwe n'uko mu baminisitiri bose bari bavuze ko batarigera babeshya nta n'umwe wemeye kuzibiba umwami yahise abona ko bose bamubeshye
wa ministri w'umunyabwenge yahise ahindukira abwira umwami ati nyagasani urabona ko ibyo abaministri bakubwiye ejo hashize byose ari ikinyoma rero kubera ko habuze uwatereza impeke za zahabu ni wowe wenyine usiga ushobora kuzitera mu murimo umwami nawe yabanje kubitekerezaho arangije yanga kwakira izo mpeke ndetse ayishura ko nawe yigeze kubeshya mu buto bwe wa ministri yaramwenyuye arangije abwira umwami ati nyagasani ibi nibyo nagerageza kugusobanurira mu nama ejo hashize ongera nkabishimangira ko kubeshya bidafite uwo byangije cyangwa bidafite icyo byangije ahubwo wenda bifite icyo bikiza nta cyaha kiba kibirimo mwami yumvise neza ibyo ministri avuga yemera kumubabarira ndetse na wa mukozi wari wakati w'igihano cyo gupfa nawe ahabwa imbabazi aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima no muri ubu buzima kubeshya ntabwo bihora ari bibi ahubwo biterwa n'icyo ubikora agamije iyo ubikoze ugamije gukiza nta cyaha kiba kibirimo ariko ibikoze ugamije kwica kiba ari icyaha gikomeye cyane iyo bikozwe bigamije gufasha nta cyaha kirimo ariko byakorwa bigamije guhemuka ni icyaha gikomeye cyane urugero ubonye abantu baje kugirira nabi nk'umuturanyi wawe ukababeshya ko adahari bakagenda icyo cyaba ari icyaha nka bya binyoma ababyeyi babwiraga abana babo bagamije kubarinda kugoma urugero kubabwira ko nibaca umugani ku manywa ngo bazahinduka icyugu kubabwira ko nibatera iryinyo hejuru y'inzu bagasaba inyamanza iryinyo ryiza ngo inyamanza zatuma bamera amenyo meza iyo byose byabaga ari binyoma bigamije gufasha umwana kumva ko nubwo akutse iryinyo irizamera nyuma rizaba ari ryiza kurushaho ikinyoma cyitwa icyaha iyo kigamije ikintu kibi kubeshya ugamije ubutabazi nta cyaha kirimo kubeshya ugamije ikibi byo ni icyaha gikomeye bikaba bibi cyane rero kwibeshyera ibi byo twaranabibonye ari igihe bihinduka n'uburwayi bwo mu mutwe buturuka ku ihungabana runaka kwibeshyera ni ibintu bibi cyane ubeshya ibintu wifuza kuba byo kubeshya muri ubwo buryo rero ni ubuswa bukomeye kubera ko kwibeshyera hari imyizerere yemeza ko iyo wibeshye ikintu runaka kamere y'ubuzima irakiguhunza iyo wibeshye ikintu runaka kamere y'ubuzima ntabwo ikiguha urugero niba wibeshye ko iriya nzara iyawe ukibeshyera ko wageze ahantu hariya ko ari ibi na biriya kamere y'ubuzima yo ibifata nk'aho ibyo bintu binyuzemo nyine ni gake cyane wibeshyera ikintu runaka kikakubaho kubera ko ubeshya ibiri mu byifuzo byawe iyo ikintu ari icyifuzo rero uragiharanira ukakigeraho ariko iyo wibeshye ko wakigezeho imbaraga zo kugiharanira zirashira kubera ko kamere y'ubuzima ibifata nk'aho wakigezeho impamvu kwibeshyera ni ikosa rikomeye cyane kandi burya ikinyoma cyo kwibeshyera ni ikintu kibi cyane iyo uvuze ikinyoma bigusaba imbaraga nyinshi zo kukigumisha mu bushorishori kubera ko umunsi cyamanutse kikamenyekana kiraguta amazi ariko iyo uvuze ukuri kuguma mu bushorishori iteka ryose kugeza ubwo ushobora no kukwibagirwa ariko kukaguma mu bushorishori imbaraga umara ushyigikiye ikinyoma ngo kitamanuka kikakugwira ushobora kuzikoresha ukora ibindi abantu rero babeshya kubera ubwoba abana kenshi bakabeshya kubera ko batinya guhanwa abakuru nabo nuko bakabeshya birinda kugwa mu kaga bamwe babeshya kugira ngo barinde bagenzi babo abandi bakabeshya bagamije gusenya bagenzi babo hari n'ababeshya kuko babikunda gusa hari n'ababeshya kubera inyungu runaka hakaba n'ababeshya kubera uburwayi kubeshya rero bishobora kuba mu magambo cyangwa se mu bikorwa kandi kubeshya biri muri kamere muntu imuguke mu menye bw'imyitwarire y'inyamaswa akaba n'umwanditsi yitwa Lucy Cook yakoze ubushakashatsi ashaka kureba neza niba kubeshya biri muri kamere y'abantu n'ibindi binyabuzima uyu muhanga asanga hari igihe kubeshya biterwa n'uko kuvugisha ukuri teka ijana ku ijana bishaka guteza ibibazo kurusha ibyo byakemura muri make kubeshya bikaba byakemura ibibazo kurusha kuvugisha ukuri hari n'umuhanga mu myitwarire ya muntu yitwa Richard Wiseman yigeze kuvuga ngo muri rusange hafi kimwe cya gatatu cy'abantu babeshya ikinyoma gikomeye buri munsi ubundi bushakashatsi bukagaragaza ko abantu batanu ku ijana aribo bavuga ko batarabeshya na rimwe mu buzima bwabo gusa kubivuga ntibivuze ko koko ari ukuri hari igihe wenda babara nabyibagiwe Richard Wiseman avuga ko hari ubushakashatsi bumwe bugaragaza
igihe abana batangira kubeshya 50% by'abana batangira kubeshya bafite imyaka 3 mu gihe 100% by'abana bagize imyaka 5 bose baba barabeshye babigambiriye ikiro kigaragaza ko kubeshya biri muri kamere muntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubeshya mu byukuri ni igice cy'ingenzi cyo gushoboza abantu kubaho mu mibanire y'urusobe rwa hano ku isi hari ubushashatsi bwakore ku nguge zo mu bwoko bwa chimpanzee bugaragaza ko kuba inguge ari nyamayere biyifasha kubaho no kwirwanaho mu guhatanira ibyo kurya iyo ihanganye n'izindi nguge ngenzi zayo umunsi ku munsi iyo inguge ari nyamayere biyifasha no kubona ibyo kurya no guhangana n'izindi nguge zishobora kuyihohotera kurusha ya nguge y'inyamahoro kandi y'inyakuri birasa naho rero kugira ngo inguge ibashe kubaho neza biyisaba kuba inyamayere no ku bantu rero ku ruhande rumwe ubona ko isi ifasha abanyamayere kandi amayeri ashobora kuba ikinyoma nyine kigamije kwirwana kubeshya bigambiriwe ndetse uzi n'impamvu bikoze bifite amateka maremare mu bijyanye n'imibereho y'ibinyabuzima muri make bisa naho kugira ngo abantu babane mu bwuzuzanye babane mu mahoro ikinyoma kigambiriwe kibigira mu ruhare hari ubushashatsi bugaragaza ko uko ikinyabuzima kirushaho kugira urujijo ku bintu runaka ni nako kirushaho kubanira ibindi binyabuzima mu mahoro kubeshya rero bigambiriwe bishobora kutaba ikintu kibi buri gihe ikindi bakanagaragaza ko nta kinyoma biragoranye ko ibinyabuzima byabana mu mahoro muri make nta kubeshya nta kinyoma ntabwo abantu babasha gukomeza kubana hagati yabo bisaba rero ibinyoma bigambiriwe kugira ngo abantu babashe kubana ndetse babashe gukomeza kubaho inyigisho nyinshi twigishijwe byaba binyuze mu iyobokamana byaba binyuze mu muco yewe no mu mirongo imwe n'imwe ya politiki akenshi hari igihe iba yihishemo ibinyoma bigambiriwe kugira ngo abantu bashobora gukomeza kubana ndetse no kubaho mu mahoro inkuru mpimbano zigishwa nk'izabayeho akenshi ziba ari ibinyoma bigamije gutuma abantu babasha kubana hagati yabo no mu bitabo dufata nk'ibitagatifu habamo inkuru mpimbano zishingiye ku binyoma bigambiriwe byigishwa hagamijwe ko abantu babanirana bakagutera nyine urujijo ku bintu runaka kugira ngo nyine ugire ubwo bubanira abandi muri make nta kinyoma nta buzima bisaba rero ikinyoma kigambiriwe kugira ngo abantu dushobore kubana no gukomeza kubaho